Murakoze na none ikaze kuri YouTube channel yacu. Umunsi tugiye kuganira ku ndwara y'uburemba yibasira abagabo n'abagore ndetse n'icyitera n'ibyo kwirinda. Uburemba ni iki? Nibyo tugiye kuganira. Uri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Mbakangurira gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo video dushyizeho zitandukanye mujye muzibona. Uburwayi bw'uburemba rero ni bumwe mu burwayi buhangayikisha umuryango ndetse bagateza n'amakimbirane n'urwikekwe bishobora no gutuma urugo rusenyuka. Bivuga ngo uburemba butuma kenshi ingo nyinshi zisenyuka iyo icyo kibazo gihari. Ese uburemba ni iki? Abahanga bavuga ko uburemba ari mu gihe watakaje burundu ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, muri make wayihuzwe ukumva nta bushake namba bwo gutera akabariro ufite, kabone n'iyo wanyura cyangwa ukabona ibintu byatuma ibyiyumvo by'umubiri wawe bikanguka. Icyo gihe tuvuga ko ufite uburemba. Muri make ni igihe umuntu atagifite ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina naho yabona ikimusitimira cyangwa se n'ibindi byumva runaka, ariko bigatuma ntaki ubushake butaza. Rero zimwe mu mpamvu zishobora gutera uburemba. Icya mbere, hari ibibazo mu buzima bijyanye n'imigendekere mibi mu gutera akabariro bigatera kuzinukwa. Ubwandu ni ukuzinukwa gukora imibonano mpuzabitsina bitewe wenda n'uko hari igihe umuntu aba yarabikoze ntibigende neza. Akenshi ibibazo biterwa no kurangiza vuba, kumagara mu gitsina, kubabara mu gihe utera akabariro ndetse no kutarangiza. Byose bitera kuzinukwa igikorwa cyo gutera akabariro. Ubwonko bwawe rero ukakira ko nta byishimo namba uzigera ukura muri icyo gikorwa, bigatuma ugihurwa burundu. Umubiri wawe nawo ntiwongera kugira ubushyuhe cyangwa ubushake bwo kumva wakora icyo gikorwa. Icya kabiri, kuba ufite uburwayi bukomeye mu mubiri. Uburemba bushobora kuba ikimenyetso cy'uburwayi bukomeye mu mubiri, ushobora kuba utaramenya ko unabufite. Muri ubwo burwayi harimo nka za diyabete, indwara y'umutima, z'umutima, kanseri, umwingo n'izindi. Uburwayi rero nabwo buragenda bukangiza ubushobozi bwawe bwa kigabo. Umubiri ntuzongere kugira ubushyuhe, ariko byose biba byatewe ahanini n'ubwo burwayi. Zino ndwara zitandukanye abantu bazifite nka za diyabete, usanga ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ari buke cyane. Ikindi, hari imiti, kunywa imiti imwe n'imwe nabyo bishobora gutera kubura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Imwe mu miti twavuga ni nk'ivura umuvuduko w'amaraso, imiti ya depresiyo cyangwa ituma umuntu atuzwi nka antidepresant, imiti ivura indwara zo mu mutwe, imiti ivura za kanseri zitandukanye nk'iya prostate bita finasteride ndetse n'indi miti yo kuboneza urubyaro, nayo buriya kubera igabanya imisemburo ituma ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina bugabanyuka. Twavuga nka progesterone ikoreshwa mu kuboneza urubyaro, nayo ituma ubushake bwo kuboneza urubyaro bwo gukora imibonano mpuzabitsina bugabanyuka. Ikindi gishobora gutuma ubushake bugabanyuka, hari kunywa inzoga z'umurengera. Ni ukuvuga kunywa inzoga nyinshi, haba ku bagabo cyangwa se ku bagore. Kunywa inzoga z'umurengera bishobora gutera uburemba. Kunywa inzoga nyinshi ziragenda zikangiza umubiri wawe, zikatera ibibazo mu mitsi itwara amaraso, zigatera ibibazo mu bwonko n'umwijima, uruzi buzikomokaho bukaba bwinshi umubiri wose, bityo ubwibone bukagutera uburemba. Hari ibibazo mu mibanire n'uwo mwashakanye. Iyo mwashakanye mutabanye neza, buriya ubaye mu buzima bwo kugutoteza wenda, kugukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, bishobora kugutera kuzinukwa uwo mwashakanye ndetse n'undi muntu wese bahuje igitsina. Akenshi usanga abagore ari bo bibasirwa cyane, aho abagabo bakoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato, bityo uko bigenda bibangiza mu mutwe bikaba byanabatera uburemba. Ikindi ni gishobora gutera uburemba ni stress n'imihangayiko. Ubushakashatsi bwerekanye ko stress n'imihangayiko bishobora gutera uburemba, bigaterwa n'uko ubwonko buba bwaraganjwe na stress, bityo bukangiza ubushobozi bwawe bwo gukenera gutera akabariro. Umuntu avuye muri iyi mimerere imitera stress n'imihangayiko, cya kibazo kirakira burundu. Hari umuntu afite bino bibazo akeneye psychotherapist, bariya baganiriza bafite ibibazo by'imihangayiko. Iyo bishize rero bwa buremba nabwo burashira.
ikintu cyo cy'uburembe buri imyaka y'ubukuru na za menopause. Umugore yinjiye mu gihe cyo gucura imbyaro cyo guca imbyaro bita menopause, umusemburo wa estrogene uragabanuka. Ibyo bigatera mu gitsina kumagara ndetse bikanazana impinduka nyinshi ku mubiri we. Ni ukuvuga rero iyo wakoze umusemburo wa testosterone uragabanuka, na bikaba bizana impinduka ku mibiri zitandukanye zitera no kuba bazi mu kwa gutera akabariro. Ikindi buriya indwara y'agahinda gakabije, umuntu urwaye depresiyo ntabwo ubushake bwo gutera akabariro buba buhari, nawe ashobora kugira uburemba kubera ko atakaza ubushobozi bwo kugira ubushake bwo gutera akabariro, bityo akaba nayo yafatwa nk'ufite uburemba. Ikindi umuntu yakwibaza se ese uburemba burakira? Akenshi rero ntabwo twe tuvuga ngo burakira, akenshi biterwa n'impamvu yabuteye. Uburemba bushobora gukira iyo impamvu yabuteye ivuwe igakira, nk'uko twebonye haruguru. Nko ku bantu uburemba bwatewe n'imisemburo mike bashobora kongererwa indi, ariko si buri gihe uburemba bukira, byose biterwa n'impamvu yabuteye. Ese niki cyakwereka ko ufite uburemba? Kuba nta bushake nambugira mu gihe ubonye uwo mudahuje igitsina, nta na rimwe ujya wumva ukeneye gutera akabariro, kudashyukwa cyangwa se ngo wirotereho. Hari abavuga ko ku bagabo babyuka mu gitondo igitsina cyabo kidahagaze bafite ikibazo, birumvikana. Ubwo rero ni zimwe mu bimenyetso bishobora kukwereka ko waba ufite ikibazo cy'uburemba. Hari kutagira ubushake namba, ubonye uwo mudahuje igitsina wenda wumva umwishimiye cyangwa se abandi bamwishimiye, nta na rimwe ujya wumva ukeneye gutera akabariro cyangwa se nta utajya ugira gushyukwa, ndetse no mu gitondo ukaba ubyuka ukabona nimba uri umugabo ukabona nta cyahindutse ku gitsina gabo cyawe. Iki gihe dushobora gutangira gutekereza ko ufite ikibazo cy'uburemba cyangwa se ubushake buke cyangwa se nta n'ubuhari bwo gutera akabariro. Murakoze cyane rero, mukomeze gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira n'izindi video zijye zibageraho. Bye bye.